Za tombora mbi zibaho pe. Niyo tombora mbi yashobokaga. Desire, mana yanjye we, amagambo ashize ivuga. Reka dukomeze. Dukomeze iki? Tubwire icyo abantu. Tubwire abandi bikurikira. Nari right, Aigle Noir twababwiye, APR. Tayari tombora ikaba yamaze kujya ahagaragara, ikipe ya APR FC yatomba ikipe ya Pyramide yo mu gihugu cya Misiri. Twabutse ko ino kipe ya Pyramide na APR FC bitomboranye ku nshuro ya gatatu byikurikiranya, kandi twanavuga ko ikipe ya Pyramide ari champion wa CAF Champions League w'umwaka ushize w'imikino. Byumvikane ko n'ikipe ya Pyramide ari ikipe ya mbere ku mugabane wa Afurika bidasubirwaho. Iyumvire nawe uko abanyamakuru bagiye batandukanye bagarutse kuri iyi tombora ya APR FC ikimara gutombora Pyramide. Hehe, Imana iturinde Pyramide. Siyo mbona ikurikira. Agakangara ka gatatu karakuramo, kaninanure. Aya mbona ari birebire. Eh? Gakangara ka gatatu aragakaraze muzehe Kibadene. APR Football Club itomboye Pyramide yo mu gihugu cya Yebaba. Ese iyi Pyramide na APR bazirogeye he? Ibaba we, baba we, round ya mbere. Ibaba we. Bana yacu. Nalilahi, nalilahi, raundi ya kwanza APR FC Pyramide, inalilahi. Tombora mbi zibaho. Ese iyi Pyramide na APR koko bayirogeye he? Ariko iyi nyenya wa mbwa ninde wayituruze cyangwa? Mama we. Ibaba we. Za tombora mbi zibaho pe. Niyo tombora mbi yashobokaga. Desire, mana yanjye we, amagambo ashize ivuga. Reka dukomeze. Dukomeze iki? Tubwire icyo abantu. Tubwire abandi bikurikira. Nari right, Aigle Noir twababwiye, APR turababwiye, turabwira icyo abantu. Ibaba we. Cyasigaye izindi zo mu karere. Oya, nazo CAF nayo wagira ngo hari ikindi kibazo dufitanye nayo. Ku nshuro ya gatatu yikurikiranya APR FC Pyramide. Ahubwo ubu ni ku nshuro ya mbere. Noneho kuri round ya mbere. Ubundi barabagura kuri round ya kabiri. Indege ni izima none anana yatsama baba we. Ndabe Etienne nawe watomboye. Baba we. Umusaza ko adutomboreye nabi koko, inalila. Muravugisha ukuri? Kibitombo ne? Inalila, Pyramide. Ni round ya kanga ya gatatu? Ya mbere. Ya gatatu. Round ya mbere APR. Match ya kwanza. By'umwihariko ni round ya mbere ya CPS. Yala, noneho biracyari no mu rubanza, yala. Ubanza nyabaki. Simbizi, yala yala, bakozi ba CPS. Bavuga ngo Singida. Ukuntu zikara zituru ya kabiri, mbonye APR itajemo, ndavuga birashoboka ko wabona itombeye ikipe ya Pyramide yari ihari iri ku ruhande, mbona Ethiopian Coffee itombeye Murandege, ibaze izindi. Baba we, nari rayi. Ariko tuganirije nabi. Yaganije nahise ndi uriya mugabo, ndi muputu, niwe muputu. Ko ninjye ahangaha aricyo mbwira, unganirije nabi. Si we yakaraza agakangara ararengana. Acitse intege kabisa. Nanjye ni uko. Baba we. Wumve, amakipe y'u Rwanda uko ari abiri byibuze arenze tour ya mbere, uba ubona ko turimo turasunika. Ntabwo nasoza nababwiye ko ikipe ya Rayon Sports yatomboye ikipe ya Singida Black Stars mu gihugu cya Tanzania, nayo akaba ari ikipe itoroshye n'aka na gatoya. Ese abafana ba Rayon Sports, ikipe ya APR FC ino tombora mwayakiriye gute? Byinshi duhure muri comment. Nyuma muri kumwe muri sport update zigezweho, yari Izayi, muze kwifuriza amahoro y'Imana, naho ubutaha. Ciao ciao.